Kurikiraho Holly and Kendrick. Okay. Kendrick and agahungu gafite madede nkaya. So urabona Kendrick ibi narimo. Ego Kendrick, tell them. Hello. Holly suza abanyarwanda babwire ngo amakuru. Amakuru. Basuza. Amakuru. Meza. Okay. Meza neza. Ego, reka dufata amafoto no. All right, nice. Kendrick. Kendrick Nyenyeri. Kendrick Nyenyeri. Eh? Amalas ni mwaya weos ni RAMJAANE. Wana wanyini wa RAMJAANE. Nice. Ah, uyungu yu ni wawe kabisa. No muri character na mubonye. Uyungu yu ni wawe kabisa. Uyungu yu ni wawe no muri character isembi wana. All right. RAMJAANE ikaze mu Rwanda, ikaze Kigali ariko bambiye ko azanye na famiye famiri hehe. Ah, mfite umugore ni wawundi tu. Umugore wanjye ni gentil. Ikintu cyabaye cyambere nuko ari umuntu wabasinyaye aramubwira ati hari abantu bari hanze kandi abantu baje kuri RAMJAANE bya byose. Umugore wanjye RAMJAANE ndazagushyikira mu byose ariko sinzagushyigikira kujya kuri kamera. I'm serious. Abona shanga uhubwo muzamumfashe ajya kuri kamera. Oya urumva ntago twa. Kamera yo kamera ni cyaje murongora. Ntago twakora iko. No. Anyway, for me naje ndi kumwe n'umugore abana batatu Imana ampaye umugisha ukomeye cyane. Welcome once again to the RAMJAANE show on Lemigo Harigira cyabaho TV. Myaka myinshi bro. Nice, urumva meze gute myaka ingahe so far? Imyaka 7. Imyaka 7 ni kuri njyewe it's like a miracle. No kuza nagiye ndi single ndi nyakamwe no kugaruka mfite n'umuryango n'umugisha ukomeye cyane. Ni kugira famiye ni ikintu gikomeye cyane ni wo mugisha ukomeye cyane hari byinshi byahindutse nawe murabibona byinshi cyane ariko I'm so thankful kugaruka mu gihugu cyambyaye igihugu cyanyubakiye izina cyangizwe ndiwe kandi ngomba hari cyo ngomba I owe this country. Wagiye uri umunyarwenya comedian ariko uyu munsi ugarutse warungiye na Bishop ugarurugendo rworoshye abo abantu twabanye nka Lucky nabandi bari babizi ko nubundi narikoraga comedy narize theology ariko ngeze muri America navuga ko ari nk'umuhamagaro wabayeho nagiye mu mashuri niga bya acting ndanabirangiza ntangira no kubikora ariko biba ngombwa ko ari cyo bita umuhamagaro kandi umuhamagaro wanyu uri special ni kwa kundi abantu babakeneye guseka bakeneye kwishima ariko noneho nashatse kugira ngo mbikore mu rusengero ariko noneho n'inshingano zibona ubundi pastor wasengewe wabyigiye kandi ubihemberwa niko kazi nkora full time usibye kuba kazi hari n'ibindi bikorwa ku ruhande ariko navuga ko akazi no kuri visa n'ibiki byose akazi kanje ame minister ndumpaser niki kikuzanye ubundi wa mugano sibyo kugaruka mu Rwanda nyuma y'imyaka 7 niki kizanye RAMJAANE mu Rwanda n'ukubereka umugore n'abana so umugore n'abana ikindi gikurikiyeho nari nkumbiye igihugu nari nkumbiye igihugu ko urumva tugomba kumenya aho dukomoka cyane cyane noneho njyewe nagira umugisha ntabwo nje imbokoboko ahubwo hari n'ibindi bikorwa nzanye muri iki gihugu ndi humanitarian ndi umupasiteri ndi umukomedien ibyo byose ndabihuza kandi bikaba icyubahiro Imana so ibyo byose rero nuko ngo proje mu myaka 7 ariko ibaza imirimo ndi guteka mu myaka 7 nzanye mu gihugu cyacu ni byinshi cyane hari igitaramo ibitaramo byinshi hari Heart and Soul hari ibitaramo bya comedy nzajyamo mu minsi iri imbere nzana bahamagaza noneho dunasangire neza tubiganire neza ariko hari byinshi hari ibikorwa byo gufasha kuko nafunguje umuryango wa RAMJAANE Joshua Foundation ufasha abimukira n'impunzi muri Amerika ariko hano noneho tugufasha bene wacu bafite ibibazo bitandukanye cyane cyane urubyiruko kuko tuzi neza ko ari imbaraga z'igihugu none imbaraga z'itorero n'imbaraga zano tudafite urubyiruko ni ukuvuga ngo igihugu cyacu cyakirangiye. Nice. Ikibazo mfite gifite aho gihurira n'igihugu uyu munsi turi tariki enye z'ukwezi kwa 7 ni umunsi wo kwibohora ku gihugu cyacu ugarukanye n'umuryango abana batazi igihugu ariko bagiye kukimenya kubera ko bazanye na se ukizi kandi ufite amateka kuri icyo gihugu bifite aho bihurira no kwibohora kwawe ndetse n'uyu munsi wenda ni niyo mpamvu nategereje nzazi munsi ubwo urumva mu buryo mu bundi narimboshwe narimboshwe mu buryo financially mu byo mitekereze nakoreraga igihugu ariko ntabwo nari nzi agaciro k'igihugu 100%. None narimboshwe kubera ko nta mfite n'umuryango abaserivateri bari hano ntabwo ndi kubabwira ko muraboshwe ariko there's a way mu boshwe kuko iyo udafite umuryango hari ikintu kiba kiri kubura so njyewe itariki nategereje ko nza kuko naribohoye twaribohoye twese so naje itariki kugira ngo nyihuze n'amateka yanjye kandi abana nabo barabizi ikindi mfite nationality y'abanyamerika ni ukuvuga ngo 1st July ni ikindi kintu ni celebration so rero duhuje amateka na amerika so ubwo rero ni ibintu bivuga ngo ni ryabuye gishinyoni ebyiri ariko
bifite ntago ari coincidence nari nabipanze nari napanze kuzaza itariki kandi ndashima ahubwo nari nzi ko biraza kungora kubona abantu kugira gute kubera ko nzi ko umunsi ukomeye ku gihugu cyacu ariko I'm so thankful abantu banyakiriye n'abanyamakuru bagenzi twabanye imyaka irindwi ishize amwe barakuze arashaka afeta ni nacyo nashaka kukubaza iyo uje nka gutya nyuma y'iyo myaka ime yavuze ukabona itangazamakuru rije kukwakira gutya abantu mwakoranye nabonye hari nabo mwagiye mukorana muri kariya nka Clapton mwaratangiranye abanyagasani uyu munsi nawe ari muri kariyeri imeze neza ariko ugasanga na media uko wayisize n'ubu ngo biguhaye ku gaciro bikwereka ko uyu munsi gushyigikirana bimeze gute ariko no kuri rya tangazamakuru wabayemo itangazamakuru nari bayemo nari cyari gukora muri diaspora nyarwanda ari One Nation Radio nkoreramo ariko nono mvuga itangazamakuru rya hano ibinyeretse ko ntabanye nabi kubona abantu baje twarabanye bamwe barabana batari batanya n'itangazamakuru bari kurikora neza ari abandi barisaziyemo aho turi kumwe hano ariko mu by'ukuri ngewe I respect kuko amakuru tureba twumva tuyakura hano mu gitondo tubyuka ari twe ari mwe mudutunze Mwemu dutunze kandi ndabubaha cyane binyeretse ikintu gikomeye cyane kitangazamakuru ryacu mu Rwanda n'abantu bavuga bya bindi ngo ntirikora none sitangamuzo dakora barivuga ngo ntirikora gute kandi sigiri hari kitanga byose byaje reka ngo mboze ku pasteri uvuze kuri umu pasteri nkomeretse amuchaske na gukomeretsa wihangane n'umuje bwo kuba civilize urakoze pasteri iri yashobora kuba civilize cyane mu pasteri wa Madrid I knew it yeah I knew it so tuzobanduye ho gatoya twumve kuba umu pasteri ari yanagwa bigira inama asanga atari wa DP reka mbanze nifatanye n'abantu babuze Pastor Theogene nanjye n'umuntu navuganye ho gakeya nawe ariko ivuga butumwe akoraga exact man ibyo uvuga butumwe ndikora muri America ni ukuvuga ngo hari abantu bahawe akato mu rusengero bro let's be honest mpingutse kano kanya muri ADEPR ni iki cyabaho si watokesha ego njyewe ni kenshi muri Amerika bansaba ikibiriti do you have a lighter kugira ngo cyo gucoma ariko uyu muntu ansabye ikibiriti mbona umwanya wo kumubwiriza ubutumwa bwiza hari angle y'abantu yasizwe hanze pasiteri wabo ni nde rero yaboneka ati atameze nkene n'uyu so abantu je nakiye kubohoka nta mategeko agomba kubagenga mugomba kugengwa n'Imana Imana irabakunda icyo dukora ni ikintu kugira ngo tukurikize amategeko y'Imana na y'igihugu bro kurikije ibyo bintu bibira Imana na y'igihugu ijuru aribonye so ubwo rero ntabwo ndi pastor wa bose honestly ni pastor wa babandi bafite rejection abantu umva batafite freedom hano muri America ibi ni ibintu bisanzwe nchatse nanabikura mbikuyeho nkambara neza ngira ngo tariko ntameze neza mu mutima iki tugomba tunakireba ko physical appearance ntago ibara cyane imbere y'Imana aho gukirana umutima wa urukundo ruranga abantu so nakinjiza cyane kugira ngo nabari burebe bataza kumva kuri pasteri ngo nigasobanura akenshi ngiye benshi bagira ni comedy mu mana ngo none singi zasoka ryariye na bro isi soka mukizwe alright so nubuye butumwa waha abantu badukurikiye abishimiye ko wongeye kugaruka mu Rwanda ndetse n'umuryango wawe nkunda igihugu nkunda abanyagihugu kandi muri iki gihe ngiye kumara ukwezi hano ntago ari duhuriye hano kuri airport ko I owe you too ngo nzabatumira tuganire bagezeho imishinga ariko icyo nishimiye cya mbere ni urukundo honestly mu myaka irindwi kandi ntago nakoze nakoraga ibintu biri quiet biraho kubera ko market yarahindutse ariko ntago nari nzi ko nakwakirwa n'itangazamakuru nyana gutya bivuze ngo mwahaye agaciro ibyo nakoze umusingi nashyize muri comedy muri entertainment mu itangazamakuru mwahaye agaciro nanjye nzahora mbaha agaciro kandi I love you guys thank you appreciate bro